Byiza cyane. Kandi nawe bitameze neza, uriya mu buzima uburyo ibintu biba bimeze, biba bigomba ibyiza n'ibibi, niko isi iteye nyine, ibyiza n'ibibi. Ushobora kuba uri mu bihe bibi ariko imbere hari ibyiza, ushobora kuba uri mu byiza imbere hari ibibi nabyo, nubwo wenda ntawe ubikwifurije, ariko ibyiza n'ibibi nyine biragenda. No kuba ukiri ku isi rwose, ibyiza n'ibibi ugomba kubibona, byaba biri kukubaho cyangwa se biri kuba ku muvandimwe cyangwa se kuri mugenzi wawe. Ubundi icyo nababwira ni ukubabwira ngo musenge, ibindi mubyihorere, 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 twigire amakuru yacu y'imikino, ibindi tubyihorere, wenda natwe tubyihorere. Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu rero ikomeje gukoroza ikintu bita imbuga nkoranyambaga za Afurika. Wakwibaza ngo gute? Umuvandimwe bita Mickey Junior ndetse n'undi muvandimwe bibonye bita ngo ni Ivan Le Juni, aya abanyamakuru ko ari babiri, ni bamwe mu banyamakuru bari kubreaking inkuru zikomeye za APR rwose, bavuga bati ahangaha za ndani turazifite. Uyu muvandimwe rero bita Mickey Junior ku munsi w'ejo yari yatangaje ko ikipe ya APR ngo yasoje ibiganiro na rutahizamu ukina ikipe bita Orlando Pirates, ariko nyuma aza kubinyomoza, aza kumera nkaho yisubiriye ku byo yavuze, azana undi rutahizamu. Ariko nagira mbabwire ngo ayi nyamukandagira ko mbona ari ibindi bindi bayita epi, abafana bayo nabo nuko nabonye muri iyi minsi ntago muhari, muri iyi minsi ntago muhari rwose, ntago muhari, sinzi ibintu muhugiyemo. Abafana b'ikipe ya APR sinzi ibintu muhugiyemo rwose biri gutuma mutagaragara, kandi ubundi mwabaga muhari mugenda mumeze neza cyane, muvuga muti APR yacu tuyiri inyuma rwose, hirya no hino hose tugereremo ibintu bigende neza. Ariko muri iyi minsi rwose sinzi ibintu muherereyemo. Ikipe ya APR itegereje kwakira abakinnyi batatu bandi bashya kugira ngo ibe soje isoko ry'igura n'igurisha ryayo ryo muri kwezi kwa gatandatu cyangwa se muri iyi merikato. Ikipe ya APR igomba kongeramo rutahizamu nk'uko chairman yabigarutseho, ubu hasigaye rutahizamu ndetse no kwakira uwo bita Ronald Sekiganda, umwe mu bakinnyi Abagande nabonye bavuga bati rwose batangiye gushidikanya, bavuga bati ubwo agiye mu ikipe ya APR ubu no mu ikipe ya National rwose nashaka ngo yibagirane. Avuga ko rwose mu Rwanda abakinnyi benshi baje kwakina bari basanzwe bakina mu ikipe y'igihugu basa nkaho basubiye inyuma, bavuga ko nyine yari akwiriye kujya ahandi hantu hari harenze uretse muri shampiyona, harenze shampiyona y'u Rwanda, ariko ikipe ya APR niyo yaje ku isonga mu zagombaga kuba zasinyisha umutaramo bita Ronald Sekiganda, umwe mu bakinnyi rwose nabonye ufite icyo bita igihagararo, imbaraga z'umubiri, ufite n'icyo bita tekinike ku kaguru. Ibyo si ukumutaka, ni ibintu njye niboneye kuko sindi umu agent, nta nubwo ni nta kipe nyobora, sindi umu agent, sindi umutoza, njye ndi umunyamakuru gusa. Ibintu rero byo kuvuga ngo uri utangiye kumutaka, nawe ya ntago mutaka, kuko njye mvuga ibyo mbona, kandi ibyo mbona nawe ushatse kubireba nawe wabibona, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane. Abafana b'ikipe ya APR mwiteguye kwakira rutahizamu. Uyu rutahizamu akomeje gukoroza abantu benshi, rutahizamu akomeje kugenda avugwa. Ngiye kubabwira abakinnyi babiri bari kuvugwa muri nyamukandagira, ubundi ikindi kiganiro mbarari ikindi cyo kuza dusesengura se ni uhabwa amahirwe, se muri abo bose nababwiye ninde uhabwa amahirwe yo kuba yaza muri nyamukandagira. Ikipe ya APR iri kuvuga ku bakinnyi bagiye batandukanye, yaba umuvandimwe bita ngo ni Obalati Abrahim, Oblati Abrahim, rizina rizina sinzi niba ndisomye neza, Ablati Ibrahim. Ayaya, uyu mutaramo w'umunya Cote d'Ivoire w'imyaka 27 uri kuvuga mu biganiro nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu, nyuma y'uko ikipe ya APR ngo abagenti bayo bamaze icyumweru muri Cote d'Ivoire, icyumweru n'iminsi ibiri, kuko APR ifite aba agenti bayigurira barenze 8, urumva ntago bose bagendera rimwe, iba irabasaranganya. Akababwira ati mugomba kumara icyumweru muri Malawi, mugomba kumara icyumweru i Ouagadougou, mugomba kumara icyumweru Accra, mugomba kumara icyumweru Yaounde, nyine bakagenda babagabanya gutyo nyine, ugasanga ikipe ya APR wenda ifite abantu benshi bari kuyifasha. Abataramu rero ngo bari kuganiriza uyu mutaramu, ariko ngo ikintu bita ibiganiro ngo ntago bari guhuza pe, ntago bari guhuza. Umutaramu rero ngo ni umwe yabaye mu bakinnyi 5 beza muri shampiyona ya Cote d'Ivoire, muri shampiyona ya Cote d'Ivoire nkuko nabigarukagaho, ariko ngo ari kubabwira ati muri ama miliyoni 200 n'umushahara w'10,000 by'idolari. Ikipe ya APR ikavuga ati rwose ni hafi 13,000, ni hafi miliyoni 13 z'amafaranga y'u Rwanda. APR ikavuga iti rwose ibyo bintu biragoye, ntabwo bikunda rwose, ntabwo bikunda, ntabwo twabyemera. APR ikamuporopoza kumuha 180,000, ikajya imuha umushahara wa miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko Mutarama ari kuvuga ati rwose ibyo nanjye ntibikunda. Uwo Mutaramu ni umwe uri kuvugwa mu biganiro. Undi bamwita Israhim Bran. Israhim Bran, uyu Mutaramu rero nawe ni umutaramu w'imyaka 26. Urumva ko arutwa n'uwo nguwo wa mbere umwaka umwe. Uyu Mutaramu wavukiye muri Mali. Uyu Mutaramu muri Mali, ko APR igiye kuhakura abakinnyi, hari n'andi makuru mfite yuko yafashe abakinnyi bane, iri gushyira ku munzani ikareba ushobora kuzana. Uyu Mutaramu we ngo imuhangane n'ikipe bita ngo ni ikipe ndayibagiwe, munyihanganiye, sorry, ariko ni ikipe ikina muri shampiyona ya Afurika y'Epfo. Ayeye, Mutaramu k'ikipe nyibagiwe, ariko uyu Mutaramu ari kuvuga amakipe menshi rwose, kuko ngo bivugwa ko Nyamukandagira iri muri duel n'amakipe arenze ane kuri uwo mukinnyi. Uretse uwo mukinnyi w'umunya Cote d'Ivoire, niho APR iri yonyine rwose, ariko ahandi iri muri duel, iri guhangana. Amahirwe menshi rwose nuko APR igomba kwatakirwa n'umunyamari, kuko nabonye ari we uri rugarukwaho cyane, ugarukwaho, ariko sinzi abafana ba APR mumeze mute? Watara akine kuri nimero 9 cyangwa ace ku ruhande nk'inkuka asoje phase retour ari gukina, akomeze yikinire ku ruhande, cyangwa ariwe bashyira ku 9, ahubwo bagure uca ku ruhande?